niba hari impano Imana yaguhaye waryamishije zitagikora, haguruka ukorera Imana, uvuga ubutumwa bwiza, uganirize bene so, uganirize urungano, uganirize abaturanyi bawe, uganirize abo mukorana, ubabwire ko Yesu akiza, ko atanga ubugingo buhoraho, ko yaduteguriye ubwami bw'ijuru kugira ngo nabo bitegure kuzabana nawe, bihane, bamwizere, bagendane nawe, kandi nabo biyegurire kumukorera. Bakundwa n'Imana, nongeye kubaha ikaze muri uyu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana kuri Revival Studios. Ndacyari ntakiruta Imana Vena, umupastori muri diyoseze ya Shyogwe y'itorero Angilikani ry'u Rwanda. Ndashima Imana impaye uburyo bwo kongera gusangira namwe ijambo ry'Imana. Tugiye kubanza dusenge. Mwami Imana, turagushimye kuko utwongeye aya mahirwe yo kugira ngo tube imbere yawe, kandi dutekereze ku ijambo ryawe, twumve icyo dushakaho. Ndasaba kugira ngo uyu mwanya umwuka wera aganira n'imitima yacu, atumurikire kugira ngo turusheho gusobanukirwa umugambi wawe mu buryo bwagutse kuri twe, tumenye icyo dushakaho ko dukora muri ubuzima, tumenye icyo udutegerejeho, kuko buri wese mu buzima bwe ariho umufiteho umugambi. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Muri uyu mwanya tukivuganira ku ijambo ritwibutsa ko turi mu butumwa twahawe na Yesu. Tugiye kwifashisha ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwanditswe na Yohana cye cya 9 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 9. Turaza no gusoma muri Yohana cyo cya 20 murongo wa 21. Reka dusome. Akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi, abigishwa baramubaza bati, mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Yesu arabasubiza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira ni igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ndi umucyo w'isi. Amaze kuvuga atyo acira amacandwe hasi, ayatobesha kondo akamusiga ku maso, aramubwira ati, genda wiyuhagira mu kidendezi cy'Isirowamu, hasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira agaruka humutse. Abaturanyi be n'abamubonaga kera aho rasabiriza barabazanya bati, uyu siyo wicara agasabiriza? Bamwe bati niwe, abandi bati siwe, icyakora sa nawe. Nawe arabasubiza ati, nige. Usome no mu butumwa bwanditswe na Yohana cyo cya 20 ku murongo wa 21. Haravuga ngo, Yesu yongera kubabwira ati, amahoro abe muri mwe. Uko Data yantumye niko nanjye mbatumye, twakeneza ijambo ry'Imana. Bavandimwe mukurikiye ijambo ry'Imana muri aka kanya, ndagira ngo mbibutse ko abakristo hari ubutumwa Yesu yaduhamagariye kujyamo. Hari inshingano Yesu yaduhaye gukora, kandi turafatira icyitegererezo kuri we. Imana yarabanje mutuma mu isi araza, kandi amaze gukora umurimo we nkuko tubibonye ha mu cyece 20 ku murongo 21, nawe aravuga ati, uko Data yantumye nanjye niko mbatumye. Iyi nkuru tumaze gusoma muri Yohana cye cya 9 iratubwira iby'umuntu wavutse ari impumyi, waje guhura na Yesu n'abigishwa be barimo bagenda. Hanyuma ngo babaza Yesu bati, uyu muntu ko yavutse ari impumyi byatewe n'iki? Ni icyaha cye? N'ababyeyi be bakoze icyaha byatewe n'iki?
Yesu abasubiza aya magambo ati siwe wakoze icyaha nta nubwo ababyeyi be bagikoze ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Kandi koko iki ni igihe umurimo wa Yesu wari ugiye kwerekanirwa muri uyu muntu wavutse ari impumyi. Tubona ko muri iki gice Yesu yari arimo avugana n'abantu b'Abayuda, by'umwihariko harimo n'Abafarisayo, bigaragara ko bahakanaga ko Yesu yaturutse ku Mana. Ntibamwizeraga, ntibemewe ko yatumwe n'Imana, ntago bumvaga ko Yesu akwiriye kuza yigisha kandi akavuga ko ari intumwa y'Imana, kandi ko imbaraga ze n'inyigisho ze bituruka ku Mana, ntago babyemeraga. Ariko ku bw'uyu muntu wari waravutse ari impumyi, byatumye Yesu agaragaza ko yatumwe n'Imana. Kandi byatumye uyu muntu wavutse ari impumyi amaze guhumurwa na Yesu na wahamya ko Yesu yaturutse ku Mana. Kandi iki gitangaza cyo gukiza uyu muntu wavutse ari impumyi cyerekanye ko imbaraga za Yesu koko ari imbaraga zikomeye, ari imbaraga zituruka ku Mana. Icyo gituma Yesu yavuze n'iri jambo aravuga ati icyatumye uyu muntu avuka ari impumyi ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Umurimo wa mbere rero Yesu yagombaga gukora muri aka kanya wari uwo kumukiza. Ariko umurimo wa kabiri wari uko uyu muntu nawe agenda agahamya akavuga ati wankijije ni Yesu kandi aturuka ku Mana. Undi murimo tubonamo ni uko Yesu yagombaga guhera kuri uyu muntu wakize, yarangiza akabwira aba bantu ko ubwo Yesu abasha gukiza ubuhumyi bw'umubiri, ubwo Yesu akiza ubumuga bw'umubiri, afite n'imbaraga zo gukiza ubumuga bwo mu buryo bw'umwuka. Ko hari ubumuga bwo mu buryo bw'umwuka burimo kutamenya Imana, burimo kutizera Imana, burimo kutagendera mu nzira y'Imana, burimo kutamenya guhitamo icyiza kwanga icyaha. Yesu amaze gukiza uyu muntu niho yahereyeho yigisha aba bantu arababwira ngo ubwo muvuga ko mureba icyaha cyanyu gihoraho, ashaka kubibutsa ko bakwiriye guca bugufi bakamenya ko badasobanukiwe neza inzira bacamo, bakwiriye kwemerera Imana ikabayobora, bakemera inyigisho za Yesu bakazigenderamo. Ariko niba batamwizera, niba batamwemera, ahubwo bakomeje kumera nk'abafite ubuhumyi ariko bwo mu buryo bw'umwuka butuma batamenya ko ari abanyabyaha ngo bizere Yesu bihane ibyaha byabo nabo bakizwe. Yabingingiye kugira ngo bemere guca bugufi, bemere intege nke zabo, bemere ko mu buryo bw'umwuka batareba, kugira ngo Yesu abahumure bamenye uwo ari we, bamenye ko ari umukiza w'abanyabyaha, bamenye ko ari umukiza w'abisi. Yesu arakomeza akavuga ati kandi nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa, dore bugiye kwira igihe umuntu atakibasha gukora. Yesu yarazi ko igihe afite muri iyi si kuyibamo yambaye umubiri ko ari igihe gitoya, kandi yarazi ko ari igihe cyo gukora icy'Imana yamutumye. Aravuga ati rero nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa. Ibi yabivuze avuga ko atakwiriye kugira igihe gipfa ubusa, ndetse yabivuze azirikana ko Abayuda nibamenya ko yakijije uyu muntu wavutse ari impumyi ku isabato bari buvuge ko atagombaga kumubwira gukora urugendo ku isabato, bari buvuge ko atagombaga gukora iki gitangaza ku munsi w'isabato kugira ngo yubahirize amategeko ya Mose yitondera isabato. Ariko Yesu aravuga ati igihe cyanjye cyose nkwiriye kugikoresha kandi nkagikoresha nkora ibyo uwantumye ashaka ko nkora. Aravuga ati nkwiriye kubikora vuba ngifite igihe, nkwiriye kubikora vuba ngifite uburyo hakiri ku manywa. Ku manywa ni igihe imirimo yose ikorwa hariho umucyo, ariko iyo bwije hatabona biragorana ko imirimo ikomeza. Igihe rero yise cyo ku manywa
ni igihe umuntu afite uburyo, ni cyagiye umuntu afite igihe, ni cyagiye umuntu afite imbaraga, ni cyagiye umuntu afite ubuzima, ni cyagiye umuntu afite umudendezo, ni cyagiye umuntu abafite amahirwe yo kugira ngo akore. Yesu rero avuga ati nkwiriye gukora umurimo w'antumye hakiri kumanywa, bigishoboka. Burya hari igihe gukora biba bitagikunda. Hari igihe umuntu ashaka yibwira ko azakora ikintu mu gihe runaka, atakoresha amahirwe yabonye igihe yabonye mbere yaho, bikazagira igihe biba bitagishoboka. Yesu rero no ku munsi w'isabato arakora, akiza uyu muntu. Amaze kumukiza habaye gutangarira impinduka zizanywe n'umurimo wa Yesu. Baratangaye, bamwe baratangira bati uyu muntu ashobora kuba ataravutse ari impumyi, abandi batariko ni wa wundi niwe wavutse ari impumyi. Kandi nawe yaratinyutse aravuga ati nubwo mureba nanjye ndi kureba, nijye wa wundi wahoze nsabiriza, nijye wa wundi wahoze ndi impumyi, ariko ubu ndareba nakize. Arabihamya, ahamya ko yakize, ko imirimo y'Imana yerekaniwe muri we. Haleluya. Dukwiriye kugumya kwitegereza neza muri aya magambo, tukamenya ko umuhate wa Yesu wo gukora hakiri kumanywa, natwe ubwo yadutumye gukora nk'uko Imana ari yamutumye, natwe dukwiriye kugira umwete nk'uwo. Yesu yagize umwete wo kuvuga ubutumwa bwiza, yigisha inyigisho z'ubwami bw'Imana, yigisha inyigisho zo kwihana ibyaha, yigisha abantu kwizera Imana, yigisha abantu kugira urukundo nk'urwo Imana ibakunda, yigisha abantu kwitanga, yigisha abantu kwicisha bugufi. Uwo murimo wo kwigisha arawukora, ndetse n'umurimo wo kwitangira bari mu isi ku musaraba ngo abakize ibyaha arawukora. Natwe aratubwira ngo uko Data yantumye namwe niko mbatumye. Twebwe turabizi ko umwanya wacu ari uwo gukorera Imana, turabizirikana nk'abakristo. Dukwiriye kwibuka ko icy'Imana idushakaho ari uko natwe dukora imirimo Imana yadutumye gukora. Ubwo twahindutse abakristo, hari ibyo dusabwa gukora. Turi mu butumwa bwa Yesu, natwe dukwiriye kwamamaza urukundo rw'Imana, natwe dukwiriye kwigisha abantu ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha bakababarirwa, natwe dukwiriye abantu dukwiriye kwigisha abantu kwizera Imana bakitondera inzira zayo kugira ngo bazajye mu bwami bwo mu ijuru, natwe dukwiriye kumenyesha abantu Imana kugira ngo nabo bahinduke abigishwa ba Yesu Kristo. Ntabwo twahamagariwe kwicara, ntabwo twahamagariwe ngo dukize ubugingo bwacu ubwacu twenyine, ahubwo twahamagariwe kugira ngo tubwire n'abandi ubutumwa bwiza, nabo bahindukirira Imana bayizere kandi bakizwe, bazabona ubugingo buhoraho. Icyubahiro kibi cy'Imana. Yesu ati mbasigiye amahoro, kandi ati uko Data yantumye nanjye niko mbatumye. Natwe biradukwiye gukora umurimo w'Imana hakiri kumanywa. Dukwiriye kubwira inshuti zacu, dukwiriye kubwira abaturanyi bacu, dukwiriye kubwira abantu duturanye, tukababwira ngo twari mu byaha ariko Yesu umwana w'Imana yaradukijije. Tukababwira ngo twari mu bibazo ariko Yesu umwana w'Imana yaraturengeye atubera igisubizo. Twari turuhiye mu byaha, Yesu araturuhura. Twari turuhijwe n'amakuba n'ibyago, Yesu araduhumuriza kandi aradutabara, atubera imbaraga, aduha amahoro. Dukwiriye natwe kubikora hakiri kumanywa tugifite uburyo. Ugihumeka ni igihe Imana iguhaye kugira ngo uvuge ubutumwa bwiza. Dukwiye kugira umwete wo gusenga kugira ngo nk'uko Yesu yakoraga ibitangaza abarwayi bagakira, natwe dusengera abantu bafite ibibazo bitandukanye bikemuke. Dukwiriye kandi gufata umwanya wo kubwiriza ubutumwa bwiza, tukamenyesha abantu izina rya Yesu n'inzira ya Yesu kugira ngo nabo bamwizere, babone agakiza, babone ubugingo buhoraho. Gira umwete wo gusenga ugifite uburyo. Gira umwete wo guhimbaza Imana ugifite imbaraga.
ugiba ukibasha kuvuga neza, ugifite ijwi ryiza. Gira umwete wo kugenda ujye mu ngendo zivuga butumwa, ugifite imbaraga zo kugenda. Gira umwete wo gukoresha ubutunzi bwawe mu kugeza abandi ubutumwa bwiza, mu gushyigikira umurimo w'Imana. Ukibufite kugira ngo imirimo ituruka muri ubwo butunzi bwawe ituma ubwami bw'Imana bwaguka, hanyuma iyo mirimo izakubera urwibutso, izabe imwe mu mirimo iguherekeza ubwo uzaba usanganira Yesu. Ukwiriye gukoresha umwanya wawe ntuwupfusha ubusa, nturangare. Dukwiye gukorera Imana hakiri ku manywa. Iyo umuntu yenda gupfa, hari igihe ari bwatekereza ko hari byinshi yagombaga kuba yarakoreye Imana, ariko ntidukwiriye kurindira uwo munsi. Iyo umuntu yarembye, nibwo atekereza ko ahari Imana imukijije ari bwajya gukora umurimo w'Imana. Iyo umuntu yahuye n'ibibazo byinshi, intambara yabaye, nibwo abantu bavuga ati Imana uturokoye twazagukorera. Iyo ubukene bwabaye ikibazo gikomeye, nibwo abantu bavuga bati Imana udukuye muri ubuzima bugoye twazaguhamya, twazakuvuga hose, twazagushima abantu bakakumenya. Ariko dukoresha umwanya wacu wose mu guhamya Yesu, mu kuvuga ubutumwa bwiza hakiri ku manywa. Ubuzima bwacu bufite iherezo, buri wese ntazi umunsi we. Igihe azapfira ntiyakimenya, ntituzi n'umunsi we hazagarukira, ariko iminsi yose yo kubaho kwacu Imana iduhaye dukorera Imana tugifite uburyo, dukorera Imana hakiri ku manywa. Hari igihe bitazakunda, hari igihe tuzaba tudafite ubwo buryo, tudafite igihe cyo kubikora, impanda yavuze. Hari igihe tuzaba tudagifite imbaraga nk'izo dufite uyu munsi, hari igihe tuzaba tudafite umwanya nk'uwo dufite uyu munsi. Dusenga Imana tugifite uburyo, duhimbaza Imana tugifite uburyo, dukora umurimo w'Imana mu buryo butandukanye tugifite uburyo. Ndagira ngo uyu munsi wongere utekereze. Uribuka ko turi mu butumwa Yesu yaduhaye. Hari impano zitandukanye Imana yaguhaye. Uhereye ku mbaraga zawe n'ubwenge bwawe, uhereye ku mwanya Imana yaguhaye nk'umukristo mu itorero, uhereye mu nzego z'ubuyobozi urimo Imana yagushyizemo, uzirikane ko icyo Imana ishaka ari ukusohoza umurimo wahamagariwe ugifite uburyo. Iminsi yacu yo kubaho ntituyizi uko ingana. Umunsi wari wose Imana iduhaye, dufite imbaraga, duhumeka, dushobora kugenda. Tubikoreshe neza, dukorere Imana tugifite uburyo hakiri ku manywa. Iyo bumaze kwira ni igihe umuntu aba atakibasha gukora. Reka dusenge Imana, usabe Imana imbabazi aho ubona udakoresha igihe cyawe neza, ukagikoresha mu bidafite umumaro. Aho ubona wirengagije umurimo w'Imana kubera izindi nyungu nyinshi umutima wawe witayeho, wibuke ko twaratumwe, turi mu butumwa bwa Yesu, dukwiriye natwe guhamya ibya Yesu, tukamukorera tugifite uburyo, tugifite ubuzima. Ndagira ngo wongere wibuke, niba hari ibyo wajya gukora mu nzu y'Imana utagikora, ugira umwete wo kubikora. Niba hari igihe cyapfaga ubusa, ukigandurira Imana, ugikoreshereza Imana. Niba hari impano Imana yaguhaye waryamishije zitagikora, haguruka ukorera Imana, uvuga ubutumwa bwiza. Uganirize bene so, uganirize urungano, uganirize abaturanyi bawe, uganirize abo mukorana, ubabwire ko Yesu akiza, ko atanga ubugingo buhoraho, ko yaduteguriye ubwami bw'ijuru kugira ngo nabo bitegure kuzabana nawe, bihane, bamwizere, bagendane nawe, kandi nabo biyegurire kumukorera. Yesu ati nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa. Nawe ugira umwete wo gukorera Imana ugifite uburyo, uhamye Yesu, uhamye ko akiza, uhamye ibitangaza bye, uhamye n'amasezerano dusezeranije ko azaduha ubugingo buhoraho n'ubwami bw'ijuru. Dusenga Imana. Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ritwibukije ko dukwiriye gukora umurimo waduhamagariye tugifite ubuzima, tugifite igihe, tugifite imbaraga, kandi
utwibukije ko hari impano waduhaye zitandukanye. Duha imbaraga z'umwuka wera kugira ngo dushobore kuzikoresha neza, twamamaze ubutumwa bwiza, tuguhamye, tutume n'abandi bakumenya, tuguhamye dushize amanga, kandi tugira umwe tukwiriye kugira ngo igihe cyacu cyose kibe igihe cyo kugukorera, naho turi hose twubahishe izina ryawe, kugira ngo n'abatureba barusheho kukwizera, babone icyitegezo cy'imirimo myiza batubonaho. Ndakwingize kugira ngo ukomeze kubana natwe, ubane n'umuntu wese wumvise ijambo ryawe, uduhembure rwose, uduhe imbaraga nshya zo kugukorera no kuguhamya, tugifite uburyo, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.